Ariko turaseka. Nyundo Comedy. Oye! Nyundo Comedy ni ubuzima. Iyo twaje urasetse bimazeyo. Yego, ni karibu. Bite? Byiza. Umeze neza? Neza. Ni wowe nyiri runo rugo? Amafaranga y'umutekano. Ntabwo wishyura. Amafaranga y'umutekano. Ubundi aho n'iki gihe murwaye mu mutwe cyangwa? Nyiri Demis. Ntabwo ari uwo bita Habaye Habiyaremye? Amafaranga y'umutekano. Umwe muremure. Narumvishe ngo mubana muri abantu umunani. Yego nyine. 8000 mbere. 8000? Cyane. Burya rese umutekano ntabwo twishyura 1000 ingo zose n'ubundi nta. None abantu umunani n'igihumbi bihuriye? Mbese umutekano ntabwo wishyurwa 1000? Oya, ntabwo bihura. Ni 1000, ariko muri abantu umunani, 8000 by'abantu umunani. Mbese ngo ducungira umutekano? Cyane rwose. Hanyuma ejo bundi banyiba, ntabwo ngo mwari muri gucunga umutekano? Bakwiba iki? Bakwiba iki? Dore abo bibye muri karitsiye ndabafite. Urabafite abo babibye muri kubacungira? Itonde, kuko ibyo bakwibye, ibintu byawe uratubwira tukabikurira. Yego. Uwa mbere ni Habiyaremye, twaramurishe, bamutwaye gaze. Iyo no se Habiyaremye niwe wenyine uba muri karitsiye? Hari wawe. Harimo Dukundane, bamutwaye imyenda, twarayimwishyuye. Niyo mpamvu ntabwo turi kwishyuza umubare ku wundi. Abantu umunani muri iyo nzu murayaduha. Umunani muri hano, ejo bundi njya nishyuye 1000 cy'umutekano. Urayaduha cyangwa ntabwo urayaduha? Ku murenge baraje barambwira ati umutekano ni 1000, kuki utawutanga? Yego. Ndakibishyura, narajyanye na wa munyerondo mukuru uwo bita Nsanzimana. Nsanzimana? Eh. Ikintu kiriho rero, ngende nzagaruke cyangwa uragenda uyamara? Ibintu ni bibi. Yewe, kandi nushaka uzabyo. Kongera kamanza nkubwire. Watanze. Watanze 1000 ko gitifu yaraje arabimbwira ngo Mpereza birindwi bisigaye. Birindwi bisigaye. None mubana muri Uri bangahe? kunyaka ruswa. Mubana muri bangahe? Turi abantu umunani. Abantu umunani. None abantu umunani, Eh. si muri ibitsina by'abahungu mwese? Eh. Ibitsina gabo? Eh. Murara muhekeranye. Iyo umwe yagiye kwiba? Umwe agiye kwiba? Yego. Twese turi abajura. None mutahira rimwe? Waba. Nimba mudatahira rimwe, umutekano wanyu ndawukeneye. 8000, nimba watanze 1000, mpereza ibindi 7000. Yereka manze ubwire rero wa gitifu, gitifu ntabwo mbizi. Yego. Ntabwo mbizi rwose, hamagara gitifu abinyibwire. Ntabwo ahamagare. Gitifu abinyibwire. None aka kazi ukora nkihaye. Ko nkabona usa na ruswa koko, uzabonye umudugudu wambara bodaboda. Izi se ni bodaboda? Ariko ndumva utangiye kumangara, utangiye kumangara, njyewe mwirukane. Ubwo washaka kunsuzugurira mu rugo rwanjye. Mfite n'uburenganzira Eh. bwo kwirukana muri uno mudugudu. Kwirukana muri uno mudugudu? Mu mudugudu wa Bwezamana ntabwo bazana amatika angana gutya. Urataha tugashyiramo abandi cyangwa tukagusenyera. Eh, yaba ye musenyi musenyi. Ubundi wowe wiyise Nsanzimana, nsanze wiyambarishije amakanzu y'abashehe uzihe mpamvu? Ubundi ngiye gushira nakubwataraza wa kintu. Umbwataraza? Ubundi wowe wigiyeho amategeko. Ariko Eh. agasuzugurisha. Wigiyeho amategeko. Umugore wawe ariyo? Niyo, kandi tubana turi abagabo, uza kuyobora ubundi wanyweye itabi ryangahe? Sawa, narebe tuzahura ubwo nzazura iyawe. Ubutaha ujya mu mwitozo. Ariko n'ubundi ubwo ni ingaruka, ni 7000. Reka njyewe n'ubundi By'amezi 7? Bya oya, 7 by'ukwezi kumwe, kuko muri abantu umunani, watanze 1000, hasigara 7. Bamwe mu mucungira umutekano. Buri Iyo muntu- ngenda ari abajepe batanu baba banandiho, iyo ngenda ari abajepe na batanu baba banandiho. Ubundi se ushinzwe iki muri karitsiye? Bareka ahantu icyuma cyancwa aha ntabwo ariho. Wowe ndumva uriho warakoreye n'igihugu bayi. Ubundi se abantu bangana baresha gutya, ubundi?